Wigeze wumva umuntu yibaza ati ese ni ryari wamenya ko uri mu gihe cy'uburumbuke, cyangwa ati ni ryari umuntu yakora imibonano mpuzabitsina akeneye gusama? Ngiye kubagezaho iki kiganiro, nitwa Dr. Richard Arinitwe. Mwakoze kuba muri kuri mu buzima TV. Ndabasaba ko mwareba iki kiganiro kugeza kirangiye, kugira ngo mubashe gukuramo amakuru y'ingenzi mukeneye. Wowe ureba iyi video ushobora kuba utarumva umuntu n'umwe yibaza ibibazo nk'ibi, ariko ibibazo ngenda yibazwa kandi kenshi cyane. Yewe hari nubwo ujya kumva ukumva umuntu arakubwiye ati muga rwose impamvu ntasama ngenda yize, nanjye nkunze kubabaza nti impamvu se yaba ari iyihe? Bamwe barasubiza bati rwose iyo turangije gukora iki gikorwa cyo gutera akabariro mbona amasohoro yose yigarukiye, ubwo se nasama gute? Ariko ibi birasanzwe ku bantu bose, kuko iyo uhuje ibitsina intanga zimwe zifatirwa mu rurendo rwo mu nkondo y'umura, bityo ntizisubira inyuma zigakomeza inzira yazo zigana aho zihurira n'intanga ngore, wabura uwo gusama ugasama. Ariko icyo abantu bakwiye kumenya neza ni uko hari ingano nini y'amasohoro iba yasohotse, ntabwo iguma mu myanya myibarukiro y'umugore. Ese ujya witegereza kuri kalendari yawe ngo urebe ibisa n'ibitangaje ko mu minsi isaga 366 ushobora gusama mu minsi 12 gusa mu gihe ufite ukwezi kudahindagurika? Wibaze kandi ko intangangore igihe yiteguye imara nibura amasaha 24 gusa itegereje intangangabo. Noneho iyo intangangabo itabonetse uko kwezi kuba kubaye impfabusa, ugategereza ukundi kwezi. Urumva rero ko bisaba kubyigaho neza, ukitegura ukanamenya igihe ukwiye koko gukora imibonano igihe ukeneye umwana. Niyo mpamvu iyo udafashe umwanya ngo ubyige neza ubisobanukirwe, umenye cyane cyane icyo abaganga bavuga kuri iyo ngingo, ndetse ngo unisobanukirwe nawe ubwawe, biba byoroshye cyane ko wahusha icyo gihe twafata nk'igihe cy'igiciro cya zahabu ku mugore ukeneye gutwita. Hanze aha hari ibisa n'ibipimo benshi bagenderaho kugira ngo bamenye ko baba bari mu bihe by'uburumbuke. Bimwe muri byo ngiye kuba nabibabwiraho gato. Hari igipimo cy'ubushyuhe bw'umubiri. Hari uburyo butandukanye ubushyuhe bw'umubiri bupimwamo hakoreshejwe udukoresho nka termometre. Hari kandi udusa n'udupapuro bomeka ku mubiri, n'ibindi byinshi wagerageza kugira ngo ubashe gusobanukirwa n'imikorere y'umubiri wawe. Gusa ikiriho ni uko ibi byose bitaguha icyizere cy'uko umubiri wawe waba uri mu bihe by'uburumbuke 100%. Hari kandi uburyo bwo kubara ugendeye ku ndangaminsi. Ubu buryo nabwo bukunze kuba bwizewe cyane, ariko burya hari ubwo ushobora kugira impamvu nko kurwara n'izindi mpamvu zituma umubiri wawe haba ihindagurika, bigatuma igihe ku ndangaminsi yawe wakabaye uri mu burumbuke bihinduka ntibihure neza, bityo nabwo ntibwizihirwe 100%. Ururenda rwera rwo mu gitsina, umubiri wawe ubwabo wagushyiriyeho uburyo bwo kumenya neza ko uri mu minsi y'uburumbuke. Bukoreshe igihe ubonye impinduka nyazo mu gitsina cyawe zikwereka ko uri mu bihe byo gusama, kuko ubu buryo burizewe cyane. Kuko niba ubonye ibimenyetso nk'ibyo witegereza igihe niki, ibuka ko amahirwe yo gusama aba ari make cyane kuko twabivuze haruguru, kandi wibuke ko uwo mugiye gukorana icyo gikorwa ko kigomba kuba ari igikorwa cyishimiwe hagati yanyu mwembi, aho kuba nk'ibyo bita mu ndimi z'amahanga emergency intercourse, twagenekereza nko guhuza ibitsina mu buryo buhutiweho. Ibipimo bya nyabyo rero byakubwira ko ubyara cyangwa se udashobora kubyara bitandukanye gato n'ibyo twavugaga haruguru, byo gupima ubushyuhe, kwiyumva
ukagerageza kumva imihindagurikire y'umubiri wawe ndetse no kubara wifashisha indangaminsi yawe. Ibi tugiye kuvuga ni ibipimo by'ukuri byo kwa muganga byerekana uko ibijyanye n'imisemburo isendere y'umubiri wawe igenga iby'ubuzima bw'imyororokere ihagaze. Muganga bakeneye ko muganira byinshi byerekeye ubuzima bwawe bwite bwa buri munsi. Akeneye gupima akamenya umwihariko wa buri kanyangingo kandi n'imisemburo yirirwa itembera mu mubiri wawe. Duhereye ku misemburo FSH, Follicle Stimulating Hormone. Uyu ni umusemburo utanga amakuru atangaje kandi ahagije ku bijyanye n'uko intangangore imeze uko igenda ikura neza. Icyakora uyu musemburo tuwurebera hamwe n'undi musemburo witwa Estrogen Hormone, AMH, Antimullerian Hormone. Uyu ni umusemburo wo ukorwa n'utunyangingo tugaragiye intangangore. Amakuru tubonye turayasesengura tugakuramo ikintu kimwe gifatika, tukakubwira uko uburumbuke bwawe buhagaze. Ikindi tureba ni ukureba ese ukwezi kwawe kurahindagurika cyangwa ukwezi kwawe ntiguhindagurika. Wenda hari abajya bibaza bati ese ni ryari najya kureba muganga. Well, nakubwira nti nta gihe iki n'iki cyangwa kiri utegetswe kujya kureba muganga no kutamureba, kuko muganga wamureba igihe cyose wumva ufite ikibazo. Icyakora ku bantu bagira ukwezi guhindagurika, nabagira inama yo kureba muganga hakiri kare, kuko hari ubwo usanga iryo hindagurika ry'ukwezi k'umugore riterwa n'izindi ndwara zifata imyanya myibarukiro y'umudamu. Kujya kwa muganga rero bigabanya stress yo kuba utazi ibiri kukubaho, ari nako uhora kwipima upima ubushyuhe uhora ubara ukwezi, kandi muganga we asuzuma ibizamini byawe akamenya uko uhagaze akanakugira inama uko wabyitwaramo. Wibuke ko umubiri uberamo urusobe rw'ibintu byinshi, utabizobereyemo ntiwapfa kumenya ngo ni iki cyateye iki cyangwa cyateye kiriya utapimwe na muganga wabyigiye. Wakibaza uti ese birashoboka ko ibipimo navuze haruguru byose byaba bizima umuntu agakomeza kuba adashobora gusama? Igisubizo ni yego. Ushobora gusanga hari impamvu zituma intangangabo zifatirwa mu nzira ntizigere aho zihurira n'intangangore, cyangwa umugabo afite intangangabo zidahagije, cyangwa zifite intege nke, n'izindi mpamvu zitandukanye, cyangwa se wenda mukoresha amwe mu mavuta yongera ububobere kandi nyamara abangamira intangangabo, yewe rimwe na rimwe akaba yanazica. Nyuma yo gukusanya amakuru atandukanye nibwo dushobora kukubwira uko uhagaze n'uko ugomba kwitwara niba ushaka gusama inda ukabyara umwana. Urugero, kugabanya inzoga niba uzinywa, kandi ukirinda kunywa itabi iryo ari ryo ryose, ukanywa amazi ahagije, ukaruhuka bihagije. Tukakugira inama y'indyo zitandukanye ushobora kurya kugira ngo ukomeze ugire ubuzima bwiza bushobora gusa mu bundi buzima. Mwakoze kubana natwe muri iki kiganiro. Uwakurikiye wese ikiganiro namusaba gusangiza ikiganiro na bagenzi be kugira ngo abantu bakuremo amakuru y'ingenzi bashobora kuba bakeneye yabigisha, ndetse kandi tunabasaba ko ushobora gukora subscribe kugira ngo uzajye ubasha kubona ibiganiro byacu bikurikira.